Ikotana ry'abahizi. Kumaye. Zarutsandirusamaregerege nkabarubesona batuza nkaba bararirimba ku rugamba bati ngo burya Jean-Claude ambaje toilette ziriya. Waje bari abasekirite. Umuntu wambaye ijire hariya ku ruhande. Reka mubaze. Batuwambariye kunesha udahinyuka umugabo ku rugamba akabarama ngakomeza utwirishe tujya kugira Imana. Ikubwira kutibanza bitera amazinda. Reka nkubwire indabukiramihigo y'uruti rukebiya rukika nkundaza. Ni umushongore w'agarambe. Idariranyicira amaso ngo nkunde nyibira amazi mu iriba. Idariranyicira amaso ngo nkunde nyibira amazi mu iriba. Nihumura mudahaga nzara. Inyagaruzi y'amageragere yongeye inkamagaza amazi y'inka yigera mu nda. Ihumura nkukuwehe, ihumura nkukurange nzatwara ishyamba. Urwirungu rwa nimugoroba bagiye kuruka umukobwa ruranga ruragaruka. Bagiye kuruka umukobwa ruranga ruragaruka. Irwanga guca umuhanda wawuhana buhanzi ngo rudahura n'amagare n'amapikipiki rukavuna imitavu. Kari wajya ukatunekera ko biriyo, tunekere ko biriyo tubone kuza tudasanga byashize. Muraho muraho. Mujyane nubona bigeze tumbwire mwana. Maze abanyaza yumvise bateresha baterasa n'igaramuka isanga gukomeza asanzwe bikamira maze gutera atama bayitegerera hatetwe kahi hahuze imiryango hatanga abageni ishirahamwe kwa mpanda hari tavuga neza zirajya gushaka kushotegera kuragati abatetuza bakayikurura uruganda abatiri bo bagatangira gusema basenga kandi gakomeza byateza musana imaze ihindutse mu bunyambirirwa yakizaza rw'inkuru bakirashe batirinda bizemondo umuhondo n'indihiza bisaba ku ruhimbi nanjye nkayita intangabazi. Mama rudahumbira induru ruhari duhinda akamaro nk'aho witazugera mu bwitaho indugo ya Rubanda. Nimumpanira mu bwiza bw'agasogongero yazagize mutara maze yamara gutunguka mu rugo rutaha ingabe. Niyo! Binamutaye impamvu itunze ikaba yaritambirije bakayituma imigindi begerana imitako bakayita nyirigira. Narigariyemo mugabo bakareba n'amariza yizihiye nyir'ingoma yacu iteka mu gihugu bagaheza amacinya. Imana yacu irangije n'umugabo agaceceka barasigaye n'acamuka bagacaguza niba kazagabirira amanywa. Iramuye amariza yamuha imunga ikabiyereka muzi impanganyamuriro bagasanga urubaza Yesu rubera ijabiro. Bakarara ku ijoro bijana bagashurwamo ikabiri bagize amababa iratira umugabo. Yabanuriye amahembe yashibuye ikabikesha umwami Kigeli yahaye ingabo ngahagurutse na Nyamugari. Batigiye mujiji ikaramu mpayikaba yabujije kubumba akayitondera ikabizi igenda imbere ikahita ubwatsi wari. Rwamasimbi. Nimundeke nyivuge abagari bahembe ikivuguto bakishima bagacicamo umumama amata bagatemba itoto. Yewe uwabuze inkwano zarushinga muri mugeni nizo niyo gutangura kubyara. Uraho wapfura, uraho neza. Wapfura we rero ndabona turataramye kandi turizihiwe. Turi kumwe n'imfura mu gitaramo. Harya muri dedi. Ntindangamakuru hari umuryango wa Rwangoruke sintinga numvise itabaro maze aho rukomeye abanyamasa bagira ati muzira musore kakananga turagabaza turwanire. Ukaba waje uzirongoye kandi. Maze mu bukwe nko mutahira cyane. Kugira ngo rero wamfura we wankundira maze ukigira ahangaha igira hano imbere. Ngira ngo warayibona umutarzo kandi mubera ruhimbi uramubona aho yicaye na gituza cy'umunihiro amaboko abasha itabaro urababona. Namubonye rwose aho ateretse hari kubera na Sambuta ari gasigwa. Yego. Rero Kamanyana mfura kandi dukundira yuko maze tumenyera ikivuguto tukishima maze abato tugatemba itoto. Turagukunda kandi twagukundaga burya nubwo ugiye ukaba udusize abatahe ntabwo tuzongera kugira uko tugenza. Wari nyamuseka Kuri y'umukobwa ni aha. Yego. Ntabwo tuziza ko tugiye kuzazibagirira ariko nta kundi. Ariko birababaje kugira ngo umwari mwiza arizwe nkawe akarerwa n'ababyeyi akagira ababyeyi bombi maze uyu munsi agafata icyemezo cyo kubasigaho bagasanga uw'abandi. Ubwo ukiza tutigeze tumenya kuko tumenya ashaka kwemera kunziga kandi ariwe wajya. Wahise uhitira kuri bifesi muri benshi ntabwo urajya muri mudu c'est vrai waye wiyaminiya wahise urarahije hariyo n'icyo kunywa nyamara kwimana rega umuntu afatira aho bigereye nyine yigo nibyo ariko n'akabego kavuye kabanza kumubita reka akabego kabanza gashira. Okay. Namwe kandi niba nta kangura Aba birimo bishira. Munkundire maze tujyane maze tuvuge tumwifurize ibyiza. Ndagira ngo rero abari inyuma mujye muncungira ko ntawe ufite akangurira n'uwaje muri buno bukwe cyane ko twari twabaheje hariya ntibigeze babitugisha aho byakereye. Maze munkundire mujye mugera hagati. Abafite akanguramwa Bageni bacu rero muzabane kwaka mwongore imiryango kwaka siko mutabivuga ati mufite akangurira mugire urugo rugendwa kwaka mubyore hungu na kobwa kwaka mutunge mutunganirwe kwaka muhore mutwizihiye kwaka mwizihire Imana n'abantu kwaka ababijyaho impaka Wizi. tubarenze Ibiryo biracyariho hariya ko tubwiriwe Ntabwo amasahani yashize amasahani biba bidashize. Uko bimeze abahingamisha Ahubwo bidashariye. Bakamuha uruhara kuri radiyo ugenda ujye kuvuga kuri Salus maze ujye uvuga baguha amafaranga ntasi nshaka amafaranga ndashaka amata mu gitaramo nzajya nivugira inka nk'izi ngizi dawe muraho neza nkundira dawe nkundire maze igihe kirekire kiza mutima cya Butare. Icyo ni igihamya cy'uko iyo nagiye zirakodesha maze nkorere muri izo ntoki ibiganza byiwe. Yego maze uze kunkundira urakoze ndakabyara nawe warabyaye disi kandi uze kunkundira maze umpe na kano ka Felicite ngira ngo babizi ibyo kurya ndaza kutubanga tuze kubyara.